musulmanul se bucură, măcar cum să s-a niște, apoi ghima, n-a făcut și răchitorul, ai mă dat voiași de mulți pămași. A fost acolo, în ucora mahamba, cu copul misi tatu, tu vie cu apucarul de a nu se mai răda. E ca bani să zice, evo, cu lipsa, mă puse, evo, abia avagate, avaliubeni, avagate, nici ce fă, iar mă nasi. Arba bine, mă, nu-i buche, și apucarul cu miteca, iar mă, se va bine, mă, Musa așa, dar e de oaie cu ăla zis. Cade cu omul, mă va zis, e cum arăt de Musa în loc. Lăsa să vii lui Goie, de ce nu cu vizit, dar mă, lăsa să bară în sujit de ego, și eu și-am cu chei cu vizit, dar mă, lăsa să bară în sujit de ego, cu cum o se va arriva și va știa na. Ai cum o va gândi acum, e eu, dar, goa va avea un bubi, ba unii dintre ziza, barat doar fie că tu zici că e hala. Hala, vă fiți tu ești, bani și zi de ego, tu tăi nu ți-ai ca n-ar. Dar cu unii bucură la hala, tu fie cu aduca. Amen. Aleluia. Pe că tu ce pui analize, n-a cos. Ca din muniete, tu trebuie cu ei deja. Ala cum am bucură la hala, tu fie cu aduca. Imana, o se ia mai mult. Am mai se ufa, ne usua pe mare, iar și am gândit, mă se ia fugi. Nica o mai mai se puse, nica o mai mai se puse aici, nica o să ai zis, nu știu că nu te mai. O cum o se ia, iar cum se duce și nu-i să e, nu-i să e. Nu mă mai mai am să o arunim, am ales. Arama bine, uite, trecim, am aia, am vorbit că e din mutare. Îi menezi, îi menezi, arami bine, ca ales. Imani ya zingi ya Yesuwa Mose mungana kuwanje ya mfuji Nika hao abisi kaya kwa kubi wa zase Mose kwa mfuye ya ngeda kutu Kani Mose kwa mfu Yari ya Yesuwa kushu Abi ya Yesuwa Abi ya Aba kubi mijango Arabi ya tijeo kie mfu Yosuwa kwa ni usa ya zana nama Ani kukume ya kukwa Yari ya kwa zingi kukume ni Bari manze kushaki Imani ya zingi ya Yesuwa mas não sou para ti não lhe cobrar se não me deu os anos na hora de abatir uma boca que é muito de vaca fatal que é muito hábil é o dar a mas eu nunca mostro eu sou isso já me parece a agora a vai o sim aí me dizem a rapia ti nem que nem o meu barco o barco que eu agora vou água mista tudo zango Ili jamonani pize na shaka mbitine wana Imana Yeye na maha imana Niyo maza kwa wadipati Na maza kwa wadipati Nisho kukia kisanzu Kani na hapso kukia maza kwa wadipati Kweko mkitolo imana ya zani waha Yuzo kuchi Ikiti kitolo mtika waha Kibi yuzo kuchi Uwatora kwa wadaka akaza na Ifilisi zaza na mbiko Ayikima nela kwa wadipati ayo mahamba na ya izo kuja kuke ima na ya ya kwa ya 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 na nise mo unge ya na nise na uinja ikiki inu ikiki uimusi mreke kura kwa aleluya mose umusi maniza mose kito ima na ya mungi ya tisoroka uyewe hansi arasohoka amaze gushika mu batoro abo dusana n'amabango amabango ni ikintu umuntu aba ategeye igiti birya bibiza biva harya umuntu ategeye igiti tujya dutoye atoye imana yamubwira ati jyaho wumve ariyaho ngo ikintu cyose gusuke ni iyo mana imana yabakomeje kandi imana yababwira ngo iyi imana mana ishobora kuba kukiriki nuko waza Yo, usted me...
Yesu yahugiye i Samaria, ari i Samaria wa ariwayo anisha kidenezi, amaze kwica ku kidenezi ngo hazuwe mvoma, barangwa baravugana kugezi abigishwa baragiye, basanga ikiganiro cyakomeye kandi Yesu ngo yari yashoboje ababwira ati mujye gushaka izo mbuto. Bagarutse basanga umubwira akomeye, basanga ntakeneye izo kurya ngo barabaza bati ngo barifuza ati none hari umuntu wamuzanye izo kurya. Yesu arababwira ati izo kurya zaje Hallelujah. Ngihamba abakristo bagira ngihamba nashatse kukubwira uyu munsi iyi minsi ya corona yagize ikibazo ku bantu benshi batari bafite ihamba abantu batari batanga ibyo kurya by'urugendo bagiye mu nzira abantu bagize ingorane batabonye ibyo kurya by'urugendo ubugire muri corona barakuye mu nzira basigaye inyuma bakibaza ngo biragenda gute ariko ijambo ry'imana rirambwira gutyo ijambo ry'Imana rirambwira ngo urye umubiri wanjye akarya akanywa n'amaraso yanjye ngo nubwo azaba yapfuye nzagusura. Amen. Haleluya. Ubwo Yesu yapfa aza kubayoboka cya gihe cyashakiwe yagiye igicuri yagiye ahubwo bari bagiye kuyoborwa n'isanduku kandi n'isanduku habagamo ibintu bitatu muri iyo sanduku habagamo ibintu bitatu ikintu cya mbere cyabagamo habagamo ikopo rya mana ngo nibamara gushika abana babo bazaza bababaza bazababwire ngo iki nicyo cyadutunze Yesu yaravuze ngo bije muzima wamanutse kuva mu ijuru nije mutima ni uwo mutima bashakaga kubona uwo mutima wabatunze uwo mutima ni wo uzutunga abakristo uwo ni wo mutima Yesu yashakaga izo bitwa bitatu ijambo rya mbere ryari ikopo rya mana ikopo rya mana ryarimo mana kandi igitangaza ni iki haleluya amen Yesu ashimwe mana iyo baritoraguraga umunsi bwazagaruka guca mu gitondo yaguye ibibi yaje ariko mose imana irakubwira ngo nayishyire muri iryo kopo ayishyire mu isanduku namara kuyishyira mu isanduku ngo izabeho ibihe byose ni ukuvuga ngo Pawulo yandikiye abakorosayi arababwira mu ijambo rye ntitube muri mwe ishe n'ubwenge ibayobora kugenda kukiranuka muri iyi minsi mufite ni iyi misasi. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikatubera ibyo kurya bidutunga n'izo zo kurya biza bitunga bera n'izo zo kurya ziba tugendana niyo hamba niyo twahaweho kugendana. Haleluya. Cya kabiri habagamo ibisate by'amabuye byanditseho amategeko nicyo kintu cyabagamo ibisate byasobanuraga amategeko byasobanuraga ngo n'ubundi tugira amategeko tugira ijambo ry'Imana niryo riza rituyobora ijambo ry'Imana niryo riza rituyobora rikatubera inzira nakuriye mu gihugu kibamo abantu basigaye bishima iyo umuntu yagiye mbere wamara gushika ugasanga hari inzira zibiri izo nzira zibiri aza afata igiti kibisi kimeze nk'iki ngiki ya nzira atanyuzemo akakirambikamo
kugira ngo akwereke ko yabize muri no kuvuga ngo yibiriye yakinguriye ari bibiri no kuvuga ngo iri jambo ry'Imana hari inzira yaturangije hari inzira Bagaheru.
bivuze ukumva arabisobanuye ariko mu mutima we atari ko bimeze ariko icyo ngundi ijambo ry'Imana iyo rishaka kutuyobora izaribanza rikayobora umutima wawe Zaburi ya 63 na ya 86 ku murongo wa 11 uravuga ngo unyigishe inzira yawe nanze nzagendera mu murava wawe kandi uteranirize hamwe ibi mutima wanje kugira ngo umutima wanje ubashe kukubaha ibintu biba mu mutima w'umuntu bikomeye kubisobanura cyane kubera ko umutima ureba no ku mutima uzuba uzi ko mu mutima ari busubona umutima ari busubwenge umutima ari busutekereza umutima ari buyoboye umuntu umutima reba nawe uzi ko umutima umuntu azatekereza ameze kuturi hano muri umuntu akareba uri we kuko ndi ko ndeba n'uyu mugabo ariko akaba atari ko mbona ubwenge bwe bwagiye hanze iyo ni umuntu uri kuri wowe umuntu akagira ngo arabona ukareba kuko ndi ko ndeba n'uyu mugabo naho ndi ko mbona ubwenge bwe bwagiye abantu mwebwe mwakuriye mu mujyi je mwakuriye mu giturage igihe kimwe kera twasaga tujya gukora ihamba ugafata ukareba ukakatikamo ubugari n'imboga ukwazo wamara ukabifungira hamwe ukabijyana ubugari bigufasha mu nzira wenda aho biba hari isitori hamwe si bene izo ngizo tuzaka ariko tuza ijambo ry'Imana bizagufasha turike uze ubanza urisome ubanze wibaze ese ni je ngiga hari ukuntu umuntu azagira ngo asome ijambo ry'Imana ukarisoma nk'ushaka kubibwira abandi ukarisoma nk'ushaka kutegura uko uzigisha abandi ukarisoma nk'uko uri gutekereza ngo nahita mvuga muti uri kugira ngo bigufashe ni ukuryigeraho wowe ubwawe niho rizakuyobora niho rizatuma niho uzayoborwa n'ijambo ry'Imana ribe muri twebwe ari bwinshi abigishwa bizi mirongo ine nyuma yabo kohereza umwuka wera
yasobanuye ibintu byinshi atubwira kwitegura ko ubwami bw'Imana bwegereje turagushimiye Imana dushimiye ko ari wowe uzadutegurira ihabwa ibyo kurya bizongenda bidutunga mu nzira bigatunga abagabo n'abagore abantu batanu